Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Yezu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, igihe yari ku meza hamwe n'abigishwa be, ashenguka umutima maze avuga yemeza ati, ndababwira ukuri koko, umwe muri mwe agiye kungambanira. Abigishwa be batangira kurebana bibaza uko ashaka kuvuga. Nuko umwe mu bigishwa, uwo Yezu yakundaga, akaba yegamiye Yezu ku gituza, Simoni Petero amwicira ijisho, aramubwira ati, mubaze uwo avuga uwo ari we. Wa mwigishwa uko yakegamiye mu gituza cya Yezu aramubwira ati, Nyagasani, uwo uvuze ninde? Yezu aramusubiza ati, nuwo ngiye gukoreza umugati nkawumuha. Nuko akoza ikimanyu cy'umugati agihereza Yuda mwene Simoni Isikariyoti. Yuda ngo amare kwakira uwo mugati, Sekibi amwinjiramo. Nuko Yezu aramubwira ati, ibyo ugiye gukora bigire vuba. Ariko mu bari aho ku meza ntihagira umenya ikimuteye kuvuga ibyo, kubera ko Yuda yarasanzwe ari umubitsi. Bamwe bakeka ko Yezu yashatse kumubwira ngo ajye kugura iby'umunsi mukuru, cyangwa se ngo agire icyaha abakene. Amaze kumira icyo kimanyu cy'umugati, aherako arasohoka, hari nijoro. Yuda amaze kugenda, Yezu aravuga ati, ubu rero umwana w'umuntu ahawe ikuzo, n'Imana iherewe ikuzo muri we. Ubwo rero Imana iherewe ikuzo muri we, n'Imana izamuha ikuzo muri yo, kandi dore iri hafi ko yo kumukuza. Twana twanjye, ndacyari kumwe namwe igihe kigufi. Muzanshaka, maze nk'uko nabibwiye Abayahudi nti, aho ngiye ntimushobora kuhajya, namwe ubu nibyo mbabwiye. Simoni Petero aramubwira ati, Nyagasani, ugiye kujya he? Yezu aramusubiza ati, aho ngiye kujya ubu ngubu ntushobora kunkurikira, ariko amaherezo uzahankurikira. Petero aramusubiza ati, Mwigisha, ubu se nabuzwa n'iki kugukurikira? No kugupfira ntagupfira. Yezu aramusubiza ati, uzamfira. Ndakubwira ukuri koko, isake ntizakubika utaranyihakana gatatu. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Guhera ku cyumweru twatangiye iki cyumweru gitagatifu, iki cyumweru kidutegura kubw'umwihariko ku izuka rya Nyagasani. Amasomo y'uyu munsi, uyu wa kabiri mutagatifu, aratwibutsa icyo tubereyeho. Si ukuba bampemuke ndamuke, ahubwo abo kugaragaza ikuzo ry'Imana. Bampemuke ndamuke tubumvise mu Ivanjiri, hari Yuda, hari na Petero. Yuda nk'uko tubizi yagambaniye Nyagasani
kuko yarashaka amafaranga. Natwe twakwibaza kangahe tugambanira abavandimwe bacu kuko dushaka iby'iyi si, kuko dushaka inyungu, nyamara tukibagirwa ko dufite agaciro. Buri muntu wese afite agaciro kanini katabashwa kuringanizwa n'amafaranga cyangwa se n'ibintu. Nyamara Yuda we kubera ibiceri 30 yatanze umwana w'Imana. Memuke ndamuke. Petero nawe wari usanzwe ari umuntu ukomeye muri aba bigishwa, wari ukuriye abandi, tuzi ko yihakanye umwana w'Imana. Twabyumvise ku cyumweru ndetse tuzanabyumva no kuwa gatanu mutagatifu. Yamwihakanye kuko yumvise ko cyangwa se yabonye ko ubuzima bwe buri mu marembera. Aravuga ati ntabwo muzi. Natwe turebe kangahe twihakanye abavandimwe bacu kuko twarebaga se ibintu bikaze, tukavuga tuti ntabwo tubazi, tukanga kubatabara, tukaba bampemuke ndamuke. Nyamara twibuke neza ko atari wo mugambi wacu nk'abana b'Imana. Mu isomo rya mbere twumvise ko umuhamagaro wacu ng'uyu muhanuzi Izayi ari ukwamamaza inkuru nziza, ari ukuba abahamya ba Nyagasani hagati y'umuryango wayo. Kuko nk'uko tubyumvise niwe waturemye guhera tugisamwa mu nda z'ababyeyi bacu kugera kuri iki gihe ni Nyagasani ukiturinze. Nyamara umugambi we nuko tugomba kuba koko abahamya be, nuko tugomba kuba abahanuzi. Nk'uko tubizi rero, kuba umuhanuzi ntabwo ari ukuba umuhanuzi mu bihe byiza, ntabwo ari ukuvuga ibintu bishimishije abandi, ahubwo ni ukuba abahamya ba Nyagasani mu bihe byiza ndetse no mu bihe bikomeye. Mu bihe bikomeye rero nibyo ababigishwa ba Nyagasani batabashije kwemera, kuko nk'uko tubizi ntabwo gusa ari Yuda watanze Yezu, ntabwo gusa Petero yihakanye Yezu, ahubwo n'abandi bigishwa bose barirutse bamusiga wenyine, usibye Yohani wamuherekeje ndetse akanamwakira, akakira umurambo we bawukura ku musaraba akajya kumushingura. Twakwibaza, ese koko nkatwe twakurikiye Nyagasani turacyamukomeyeho? Ese koko nkatwe turi abahanuzi hagati y'abavandimwe bacu? Ni gute duhanurira abandi? Ni gute tuba abahanuzi ba Nyagasani mu bikorwa byacu ndetse no mu magambo yacu? Dusabe rero kugira ngo iki cyumweru gitagatifu kidufashe koko guhura na Nyagasani, kidufashe kwitegura kuzukana nawe, kugira ngo tube abahamya be b'ukuri mu bihe byose. Nyagasani Yezu nabane namwe.